ariko se sheri tuzagomeza kwisha gutya kugeza ryari nge ibingi byo kugomeza twishahisha nge ndumva mbirambiwe nukuri reka dukundane tuve hano twigire kwibanira tuve no mu buzima bubi ndi kubona hano sibyo nse barabana bona babaho gute ariko surareba Jori na Kalisa urareba ari abana batoya bashobora kwita ahubwo reka twigendera reka mubwire ibintu nibyo gupanga reka basi mbitekerezeho ejo nzagusubiza sure isundi urankunda cyane kweli Mundarota cyane usibi ni bibaho sitaze abase nabo nabagore n'abagabo se ahubwo nanjye biranira ibise warubize ntabyo nzi kandi maze iminsi mbahengereza maze iminsi mbakurikirana bari mu bintu bidasobanutse nje birabira ntabwo mbizi nanze kugira ikintu mvuga none ndebira ibintu barimo ibi ni kimwe ibi ni ibikino kuri kwimana ibi ni ibiki mwatubwira iki muri ababyeyi bacu muri abavandimwe bacu uyu ni umugore wawe akantu kura ku munwa w'uyu ni agake akantu kura ku munwa w'uyu ni agake ariko mari akantu utakurisha akaboko wari ugiye kumutokora se ariko kare ndikumva nta kibazo cyabaye ikibazo cyabaye kiki ariko ikibazo cyabaye ikibazo Mungabari nta kintu nshaka kumva. Kimwe kigize kiba hano nakantu namukuraga hari akumunwa nta kindi kintu cyabaye. Ariko akantu namukuraga ku munwa mwicaye gutyo. Ariko man nasano ufite mwaratubeshye mutubeshyira ko muturera muri mu mitungo yacu ibiki byinshi cyane maze iminsi ngiye mbacunga. Umunsi ku wundi ngewe ndababaye birandenze kandi nagushaka kujya kubyakira. Byarandenze. Ngaho ngo mitungo yacu n'ibintu byose byatwitwanditseho ibiki murashaka ahubwo gushaka uburyo kimwana tuvana ngaha mwe muri gushaka uburyo mwubaka urugo rwanyu ibi ntago ari byo mutubabarire mu byukuri nge nababaye ako marareba nk'uburyo wambeshega ngo uri mama wanje wowe ariko wamburanye iki subundi wowe nakuburanye iki reba nk'ibintu uri gukora we nanga akubera tubeshya ngo muri ababyeyi bacu ko muri abagore n'abagabo ariko umva mari ngiye byanyu simbizi nanubwo nanzi ko mukundana nangabo Hoy mu rugo rwacu nanga umugabo n'umugore bakundana bate uyu n'umugabo n'umugore barashingira amanga tubabarire tubabwiza ukuri bakundana bate nakuri dushaka ukuri kose turakuzi nta mbabazi nshaka nta nubwo byumva mushiki wanjye niba byumva byumve ntabwo nge mbyemera Jori wadusabinga oya ntabwo nshaka ntabwo mbishaka ibintu byanyu byose mubifate turiho tubayo nabi turi imfubyi n'undi nta kintu mutumariye tuzabaho ko Imana izabishaka Imana ikunda imfubyi tuzabaho kandi tuzagira byinshi oya mbasabira imbabazi Jori robizi ko nta kintu wamburanye kuko oya mufate ibintu byanyu imyenda ibiki byose byanyu ibintu byose byanyu mubijyanye mugende muvanga oya nge nta kintu nshaka kuvugana nawe nta kintu nshaka musaba imbabazi Jori nukwenda kwinginga umva imbere akiya nebe abana ba mukuru wanjye watubariye kuko ubuze ko nta kintu wamburanye ko nta kintu wansabye nkakikwima mwambabariye koko zana vaye hano mujye mu nzu ngenda babariye nta kibazo ariko sinzi niba Kalisa ari babariye ngemba babariye kubera ko wandese nta kindi urakoze
ubundi bintu ntabwo birimo Joli bite mugore sogore abakubagaruye uzanye n'ibikapu harandi hantu uteganya ko ugiye kubajyana cyangwa bimeze bite oya none twari urabona ukuntu warubikanye nabi ntabwo nareka Mariya ngo ajye kwandavura ku muhanda kandi ari mu muhanda Joli niwo bagira imbabazi ariko si Joli rimwe kabiri gatatu aba bantu uzi ibibazo uburyo twari tubanye ufashe umwanzuro urabohereje none urabagaruye oya reka tubabire kuri ibintu byabo ndi basi uzakoza umwaka utageze urakoze ukuntu bimeze mwebwe hano ntabwo mwitegeka igihe cyari cyarangiye niba Joli abemerewe kubaha imbabazi nawe ndazibahaye nk'uko ari mushiki wanjye sibyo nako sinzibaye kuko ntabwo mbizeye mume telefone zanyu nzibike hano nta muntu wemerewe gusohoka kuko ntabwo mbizeye aho to mutazabona uburyo mutazabona amabuye kugira ute yo kongera kutugambanira byari nayibonye ubundi muzongere mwigire nk'ibyo mwigiraga nta muntu wemerewe kujya hano mu kabari nigendere maze musigaye na Joli babemereye mwitwara neza bamugira ibintu byacu munadutukiramo njyewe nava muri iyi nzu njya hehe handi iyi nzu ninjye wayubatse ninjye wakoze ibi byose njye nayivamo Shirika mubwire rero Joli ntagira icyo zamakuru urabona uriya mwana namureze neza niyo mpamvu tugarutse ibyo ngibyo bindekere njye mbifite mu maboko ariko yawe njye ikibazo mfite kiriya cyane namenye nkakicisha mu nzira sinakubwiye ngo tugite muri wese ukabyanga sinakomeje nkubwira impungenge za kiriya kiborere reka nkubwire bindekere ibi byose tuza ahubwo ry'umuceri witurize sibyo Joli ntagira icyo zamakuru urabona Joli ko hano mwana namureze urabizi byose biri mu maboko yanjye biturize kiriya cyane turakera ubwo nawe ngarasaba kera Siyera nani Imana ako kavu ndumva nkumbuye Joli ndumva ashaka kujya kumusura kabisa mva mwana ibyo ntabwo ari ngombwa niba ari uwugukunda azaza sibyo nubwo Joli nkunda pe ntabwo yapfa kuza kumusura pe ni ukuri aya abana bamwibarira akazaza kukureba sinzi rwose ko yawe pe ahubwo njye urazi icyo nabona njye mbona niba ari uwugukunda azaza ahubwo icyo nakubwira reka twinywere twisomera agacupa waba uri kushuka amana si ukuntu umukumbi ariko Joli ntabwo yansura rwose ikiri icyawe ntaho kijya ntabwo ushaka unyumvisha akazaza koko cyangwa byibura namumugabo azabikora niba ari umuntu ugukunda kuko azabikora waba unshutse mani nari ngiye kwisurira ntabwo ari ngo kereka nisomera agacupa buriya ntabwo sinzi nimba azaza ariko uranshutse niba agukunda azaza abantu ntabwo twisomera agacupa ese Karim ko duhamagaje hano noneho ni iki cyabaye ugomba kunegereza ninjye wabahamagaje ugomba gutuzana kubwira ikintu cyatumye nguhamagara ni ikihe kibazo usigaye ntabwo ari ikibazo bisa nk'aho ibisubizo kuri njyewe okay ni ukuvuga ngo nagomba kubabwira uburyo muzamukorana mu rugo abe wowe Mariya abe Ngabo ndetse na mushiki wanjye Joli Ngabo guhera ubu ugomba kuzajya woza amasahani ukanadutekera iki niko bimeze ariko marane ateka ze n'ibyondo ateke yoze n'ibyombo niko bimeze Mariya uzajya umenya akazi kerekeranye n'isuku iyo bavuze isuku abarimo kumesa gukoropa n'ibindi bigendanye n'isuku byose ariko Karim Karame
sinzi pe ariko nukuri warengereye cyane njyewe njye mu byombo mbese umuntu w'umugabo njye mu byombo noze nteke n'umugabo mu byo ngubwiyemo hari icyo tumvamo Kare karame yenda sinzi niba wabitekerejeho nose Jolly kare wari umwana hano wazajya akora iki Jolly ni mushiki wanjye nta nubwo agomba kuvunika ndamugira ibyo azajya akora urasuzugura rwose kiba umuntu nkanjye njye mu gikoni njye guteka uzi nahera natangira guteka se nzi iki cyo guteka se sibye no kubikora n'ibinakunanira ntacyo uvuze Jolly ino wenge kubwira ibyo uzajya ukora ikibazo ndaje ngaho sinakubwiraga ese kumwitotomba cyane muri ubu ibintu wakoze atari ukuri urumva ari ukuri ni ukuri nyine basi ubu wazajya ukora iki nyine araza bimbwira icyo nzajya nkora ahubwo numva ari n'ibintu byoroshye nk'ubu reba ntangabo akazi bamuhaye ni akazi koroshye cyane nta muntu utagakora none se nimba mudashaka kumvira amabwiriza perezida w'urugo avuze nta kibazo muzafata twanyu mu weekend sawa muryoherwa nyine n'amabwiriza y'urugo umva reka nkubwire ibi ngibi sinzi ukuntu nabivuga uvuga ngo tugende urabyangurira hamara muteke rwose ubwo abana batangiye kudusuzugura reka nkubwire mfite uburenganzira bwo kuba nakora kuri buri kintu cyose hano nishatse nanabica nk'igihe cy'ubwo ngubwo atari ukoza ibyo ugomba guteka icyo nifuza ni uko hari icyo ushaka kugeraho kandi nyuma y'ibi ngibi ndakubwiza ukuri bizashira kandi tuzabaho neza icyo ushaka n'icyo ushaka kugeraho rero gerageza rero utangire waze kugira ngo rero Ngo mubaze se ese mana shangiye gusura shiri wanjye mana ese mana yabo nsize njyenyine urabona usura ese wagiye bigende bite mani bro hano binsiga n'imfubyi uzagura n'akantu ariko akantu kikize ariko uwo mana akemera gusa nabi nta kintu ufite mana nta kintu ufite kandi siri nta kintu ufite ahubwo uri kuninza mana ubundi se waretse tukajyana tujyana ese urajya ntwarire sheri rero hapi ntabwo ariko rwose ubu urabona najyana nawe koko mbabarira utamuntwara ndabazi mana kereka wenda niba uzi ko wenda yakwanze ni wenda wakeka ko namujyana ariko ntabwo nabikora nganyanga ntiyanyanze humura rero hano n'indabariza ariko ntabwo najyana nawe abazi mana ndabazi ntabwo nubwo tubana hano reba mvuye mu mahanga vuba ntari ibyanjye nawe kasi ushaka ubu kubera uvuye mu mahanga rero ngo ntabwo wamuntwara ariko mwabaye mutesha ndabazi hafi ahubwo mani bro kunenza ariko nigende ndamukumbuye sana uyu ninza wowe ahubwo hari igitekerezo ngira none se mani uragenda usa gutya ako mani bro ufite n'ubwenge siko unyibukije mani kamindura sheri uri koza ibyombo kubona ugeze ku masafuriya ibi bintu rwose ngenda birambiwe birambiwe gute
Kamere zirashira kanze. Maze ko bino bintu byose rero wabyiteye kumubwira ngo tugende ukanga. Yesi byose ntago ari wabikoze uzana ziranzana hano mu rugo. Igara naba mukuru wanyu yose nayo kubatererana bakajya hehe. Njye ariko reka nkubwira. Mfite umupangu wanjye mfite. Paka iyi mitungo yose nyigaruriye yose kajya kuri ngewe. Ibi ngibi ari kunkoresha. Nzakuba kabiri. Nuca kumera amaraso. Abera abana. Oya. Ntago ari igihano cyonyine gihari. Uzi ikindi gihano waba wowe ni iki? Reka nkubwire. Pereza umwanya muto gusa. Ndundeke. Ndaje mbikwereke ko ngomba kubikora. Mfite icyo ushaka kugeraho. Mfite n'intego ifite muri ngewe. Kandi ndakeka ko nzayigeraho. Wamenye. Mbere ikijumba nitendere ngo bano nyine sigejyanje nyine. Murumye uzi. Nari gatoya. Anegendere nyine uzi ibyo byombo. Bazi n'ubundi safari ndaza nijoro. Imvura irimo kugwa. ariko yaba nk'ukuntu uba wagiye kwisukira wenyine ukanywa wenyine ukanyuma. Ntabwo ari cyane gusa umunsi nayipanye nzakujyana na mushiki wanjye tugiye gusangira. Bizaba ari ibintu byiza cyane kandi bizaba binshimishije. Uzi ukuntu mbikunda? Bizaba ari byiza cyane. Jeri ariko buriya ngabo ntabwo yazaduhemukira kuko afite uruhare mu bantu baratumye ababyeyi bacu bapfa. Buriya ntabwo byaba ari ngombwa ko twashyikiriza umuyobozi hakiri kare tukishinganisha kugira ngo nyuma nagira ikintu kiba runaka bazamenye ko intandaro y'ibi byabaye cyane ibindi. Nta kibazo, ahubwo icyo ni igitekerezo cyiza. Nta nubwo nigeze mbitekerezaho. Kwishinganisha ni byiza pe. Ahubwo ikintu nge ingabo niwe kibazo. Ingabo niwe kibazo ariko Mariya nta kintu yakorera. Umwizero ute? Mariya ndamwizeye kuva kera ndi umwana kugeza ubu ngubu niwe wandize. Mariya ahindurwa na Ngabo. Ntabwo nyanizera umwana w'umuntu cyane ko utajya umureba mu mutima. Ashaka kubigukorera ariko afite icyo ashaka kuzagera mu minsi izaza. Nonse ubwo turabigenza ute? Icy'ingenzi ni ugushyira no gushyikiriza ubuyobozi ikibazo cyacu tukabana banazi ko dufitanye ikibazo bagomba kuzakemura imitungo yacu tukazayisubiramo akaba ari yacu. Nta kibazo rwose. No kubitekerezaho kuko urabona ko bikeneye. Ndabona shiri babahingutse. Wa Mungu mujya mwuzura simbizi sinzi cyari cyo cyari ariko nyine mujya mwuzura simbizi. Ngira ngo nshatse ubwo nawe nigire gatora mukanya shawadoha n'umwanya nawe se nanjye mbanze Naribi. sawa sawa kamenye mu kikari ngomba gusangira n'umuvandimwe Bimeze bite? cyane sawa Ko waje utamamagaye wowe. ntamushakaga ariko Twashakaga gafite. ntamushakaga rwose nawe arabizi nkagira ngo nyine abikubwire twiyungaga Urango nase Urango nase ubona ari njye nawe ukunda undi. serese uramuna Nanzu ari njye nawe ukunda undi cyane. sheri njyewe ndakurenze Nakareka njye sinzi worangiye gusara kubera wowe none nguranga. ngo wasara ko Nanzu ubibona utyo. ubona ngenje nanagutunga urumva wasara kundi Oya nta kibazo ahubwo se mbwire. umva rero nagushakaga ikintu kinzanye hano sibyo nagira twiyunge dusubire mu bihe byahise wenda tunanabirenzeho Nta kibazo. akuribuka ukuntu kera twakundana Yenda ndabizi ariko nuko mu byomba byivanzemo ariko njye nta kibazo. ntacyo
ntacyo kuva ukinkunda nanjye ngukunda bizaza nta kibazo rwose ntabwo ikibazo rero ufite n'ikibazo kimwe si nk'ubu mu cyumba gusanze hano ubu nubwo byagenda gutya uribuka ubushize uburyo yansohoye yaragusohoye nyine uzi ukuntu twabigenza rero dushaka ko ejo njyo nzaza kukureba tuganirire iwanyu mu cyumba sinshaka kubona hano serious aza nkubeshye ni ukuri nzaza burya amaguru kive hano urabyibuka ariko nzaza nyine rero ntari biki nshaka gusa nyine hari n'ahantu nari ngiye kumva nagenda gusa kumve ngo ndishimye tugenda nkwerekeza reka ibyo ngibyo asubiza ko icupa ryananiye wowe